Aya marushanwa, nk'uko mwabibonye, ni muri bumwe mu buryo bwo kuzamura impano z'abana b'Abanyarwanda. Cyane mwabonye yuko mu mupira w'amaguru, muri aba bana bafite imyaka iri munsi ya 15 bakina neza kandi bahanahana imipira mu buryo bwiza. Aha ngaha rero, ku rwego rwo gukomeza kuzamura izi mpano, murabona aba banyeshuri bose bakinaga bari mu mashuri ku rwego rw'igihugu, bivuze yuko ishuri rifite uruhare rukomeye mu kuzamura impano z'abanyeshuri, cyane cyane mu mikino igiye itandukanye. Mu buryo bwa football rero, aha mu gihe impano zatangiye kugaragara kuri iyi myaka, bivuze yuko bazagenda bakura discipline barimo bayumva neza, bityo ama ekipe y'igihugu akazabona abakinnyi mu buryo bworoshye, ndetse abana bacu bakanarenga n'imbibi bakajya no mu mahanga. Aha rero wenda n'ubutumwa natanga ku rwego rw'ishuri, bivuze yuko umuyobozi w'ishuri ni umusemburo wo kugira ngo haba imyigire n'imyigishirize bigende neza. Ariko noneho iyo byageze muri siporo, y'umuyobozi w'ishuri yahaye umwanya abanyeshuri bagakina bakagaragaza impano, uyu niwo musaruro.